harya vava ahubwo uvuze ibyo bintu byo gushaka abapfuza uranyibutsa umva harya nigeze nkubwira ko nishyuye umutipe nka nterinda izo story nazo nakubwiye mwana we ibaze shaka byose ntabwo twari duherukanye pe ubu numvaga kubizi ego mana yanjye nishyuye umutipe nka nterinda numvaga nshaka umwana mana yanjye numvaga nshaka umwana nyine ubyumve mana ubuze ibintu byabaye byabaye ingaru yababawe banange ibintu byabaye udahari ni story nyinshi cyane ni story ndende ahubwo ndumva mfite ibintu byinshi byo kukubwira ubwo wowe ufungura amatwi ubundi umva ndahere story banza nyisukiremo akantu muhano banuguze ibintu byabaye umva urabizi kuva Cedric twashwana akampemukira umva nahise nzima ku kintu bita abagabo kandi si Cedric gusa urabizi na wa mushere wanjye wa mbere ye uko byagenze urabizi n'undi wamubanjije twenda gukora ubukwe uko byagenze mani bantu ba type bose uko ari batatu hafi bane bose dukundana mbaho ibyanjye byose tugira gute bikanga nahise nzinuka ikintu cyitwa abasore ikintu cyitwa oya sha ntabwo nigeze mba umutinganye njyewe ndyamana n'abakobwa umva nazinutse ikintu cyitwa abagabo nzinuka ikintu cyitwa abasore burundu nyine mani burundu umve ngo mama wanjye yageze harambwira uti rero mva nkubwire mukobwa wanjye ufite inyatsi kandi urabona ufite amafaranga wabona buri kimwe ushaka ariko mu rukundo iby'abahungu n'abagabo byo ufite inyatsi kandi nawe reba vava nawe reba imyaka mfite sibyo ni ukuri nanjye naravuze uti umva mfite inyatsi kandi umve ngo mani haba mu buriri haba he ntago mbishya ahubwo niba ari inyatsi natererewe nande umva mama yambwira uti ahubwo rero shaka umutipe ugutera inda byibuza kubyaza abana babiri ubundi wicare wirerere abana bawe umva ubiteho naho iby'abagabo abahungu batatu bangaye bose umunota wa nyuma bagutaba bakajya gushaka abandi bakaguhemukira umva nahise mvuga uti noneho shareba n'uriya mutipe nubakiye inzu nawe nyine nawe tekereza akangura biriya bintu mani nahise nzinuka ikintu cyitwa abahungu ndavuga uti ngiye gushaka amafaranga yanjye urumva nimara gushaka amafaranga yanjye ntareba imyaka ngeze pe kuba ntarashaka naravuze kandi ni ukuri ntanimwe ibyo uvuga mu muntu ngo ntashobotse ubabajije bose uretse kumpemukira bibaturutseho nta muntu umwe nigeze nitwaraho nabi nahise mfata umwanzuro rero ndavuga uti ngiye kwishakira amafaranga nimara kubona amafaranga byibuze afatika nshaka umutipe nishyura ibiceri bifatika mani anterinda byibuze mbyara umwana ngize amahirwe akantera impanga byaba bibaye ubundi byibuze aba nshaka abana babiri ubundi umva nicare nirere abana banjye urumva umushyi ukwe n'uzajya unyica wenda nzajya nshaka uwo nishyura tubikore cyangwa nanjye ubwanjye nifashe mu bundi buryo mbyisoreze ariko ikintu cyitwa kongera gukundana burundu umva nakikuyemo naragikarabye umva burundu kabisa ubwo rero ejo bundi maze kubona byibuze kuri konti hari ibiceri bifatika abana nabyara niba batanu mbona nabasha kubarihira minerivare naravuze utangaha reka nshaka umwana urumva reka nshaka umwana mani niba kiriya gitipe dukorana cyitwa jefu urakizi umva ariko ushaka uzagira umuntu ubibwira ni abantu babizi hano ku kazi ni umukobwa umwenyine ubizi mana we ibintu byambayeho si mwiza uriya mutipe si icyoki mani ni cyiza ni ikibogari n'urongi nk'uko ndeba niba ari uko ndi igikara nkunda abatipe b'inzobe na nonga kubera kimeze mu mara bagira ni nk'ikimetisi nareba ukuntu giseka nareba ukuntu giteye amaso iminwa njyewe uriya mutipe jefu akiza no gukora ako kazi mani nararobye pese ko kubeshya nararobye ariko kubera yuko ari njyewe ubakuriye ari njyewe ukuriye nyine iriya kote ya hariya ntabwo nari bujye mu bindi bintu byo kuvuga ngo ndamwikururaho cyane ko buriya bashobora no gusanga muruta ntabwo nigeze mbimubaza ko nshobora kuba muruta amatipe ni icyoki naravuze uti uyu mutipe nteye inda uko biri kose ntabwo twabyara abana babi bashobora kuza ari igikara nkanjye cyangwa akaba ari imibiri yombi bavanze ariko ntabwo baba babi kimwe ko bashobora no kuza ari inzobe bakurikije uriya mutipe mbona uriya mutipe kandi ni inzobe ye ntabwo yigeze yisiga cyangwa ibiki iwabo bose umva ni inzobe mbese na nyina bose n'undi bari inzobe nararebye ndavuga uti uyu mutipe kandi nibwo ni mushyashya ntabwo baramuzamura aracyakeneye amafaranga rimwe twari turi
Uchata muri group embo nari online ndavuga tereka mwinjire ni box mugezo kino gitekerezo numvuga namubwira kuko urumva nimba ari biceri ni business nta rukundo nta byo gutereta no kubazo ritayari dukore deal urumva nagiye ni box utipe ndamwandikira ndamubwira makuru ati ni meza nyine akunda kunyita mauja ati ni meza mauja urumva ndamubwira hari deal ngufitiye ya miliyoni 5 Umutipa isa sana rambiru titiri ya milioni 5 Iyo deal mezi tembe batiru umgire njiza matiko iyo deal Ndamu mgiru ti ni deal ikomeye Ariko nagiza kutwara igihe kirenze n'isaha Nuko namu mgiri Namu mgiru ti nuu ufite gahonda Nesugu batipi kurungura karangiza se Sayo nurangiza umunota umwe Uko navuze isaha nyene kireje mvugo twenda ushobora kusanga ari umutipe utinda kurangiza ariko kuntongora kandi yirinda ntago ari ibintu byatwara ni minota 30 urumva naramwambiye uti diro ngufitiye ntago yarenze isaha urumva ni ufite gahunda kabisa nakurabura arambira utumva nta kibazo ndi tayari ariko nanze guhita mbibwira kuri telefone ndavuga uti ibintu bya chat ya rukumbi bigera kure ugasangura sebye nahise mbwira uti ndagushaka ejo dusoje akazi tuzahurire nyine mbwira bare nyine nzi iri harayiyubashye ituje badacuranga imiziki tuzahure tuganire nkurabure kuri iyo dero Rumva umutipe arambwira utumva ndi tayari rwose niba ata bintu bizafata imyaka ingahe ndi tayari oya Jeff se tumuhimba angahe oya Jeff aracyari muri 500 Jeff ahembwa 500 ugeze ngo niwe abandi oya Jeff ni 500 ntabwo turamuzamura ariko nko mu myaka ibiri n'igice yari gihe ndazaba ari kuri imwe cyangwa imwe wenda n'igice bitewe tu kuko urabizi tubazamura bitewe nuko bakora bitewe nuko ukora kandi urumva iyo wakoze cyane n'amafaranga arinjira kandi iyo muzamuye nta handi yajya aragenda akaba umu expert mu kazi ubwo urumva kacya aracyakeneye amafaranga aracyakeneye kwiyubaka nibwo akibona akazi amaze guhembwa imishahara nimba atari 3 yonyine ngira ngo 4 umva umutipe arangije arambwira ati njyewe ejo nidusoza akazi njyewe uzanansangayo kuko nyine batambere yanjye nta hanyuma ndangije kuzuza raporo zose bukeye bwaho twagiye mu kazi nk'uko bisanzwe ariko umutipe ari kujya nyandikira cyangwa yabanciyeho turi mu kazi akambwira ati mabusha umva amasaha atinze kugera saa 10 zarageze umutipe nk'uko yabimbwiye yahise akomerezaho ajya muri ya bare twavuganye nanjye nkora akazi vuba ndavuga uti umva nkeneye umwana kandi nimbona amaze kuba n'abana babiri hehe no kongera gutekereza abagabo ubwo nahise saa 11:20 nari nsoje kuzihinga nahise njya kumureba nsanga nyine ari kunywa akantu biri aho naza ndamusuhuza tubanza gutera stori zo ku kazi umva ariko noneho mbere yuko mubwira mani nkabanza nkamwitegereza nkareba ukuntu asa mu maso mvanga njya mwitegereza uko aseka iminwa ye intoki ze mani nyine ndongera ndabanza mbyitaho cyane ndavuga uti se iyo muntu umesemo koko ni uwa nyawe ariko mani numvishe ngo n'ukuntu umuntu aba ari mwiza ariko akabyara umwana mubi ariko uriya mutipe ni icyo kipe naravuze ati kabisa uyu nguyu umva ntaribe reka tugerageze urumva nambwiye ati rero njyewe ntago nshaka kuzashaka umugabo nuko natangiye mubwira ndamubwira ati rero kandi urabona imyaka yanjyanye pe ngiye kugira imyaka 30 n'ingahe rero ikintu nshaka ndashaka yuko untera inda umuhungu akibyumva barasimbutse ngo ye mabuja ushaka nkubera umugabo ndamubwira uti hoya njye nta mugabo nkeneye njyewe ndashaka gusa ikintu ukora unsukemo intanga zawe zonyine nk'uko uzimena mu gakingirizo cyangwa ukazita hanze uri kumwe n'umukobwa wenda udashaka kumutera inda njye ndashaka izo ngizo mena hanze uzimenemo ukubite miliyoni zawe 5 kubera yuko nkeneye umwana pe kandi narebye mbona ukuntu umeze mbona nta kibazo nyine ndakumbona nta kibazo rwose ndakwishimiye numva wantera inda Arbati mabuja uri siringa ryamana nawe nko gutera inda ndamubwira uti yego aje ambwira tumva atari ko tuzabanza twipimisha ndamubwira uti rwose kuri iyo kondisiyo nta kibazo tuzabanza twipimisha ubundi undongore nta kindi kintu witayeho undongore wishimye nanjye nishimye umva tubikore nyine tubikunze pe ku buryo n'umwana wacu azavuka ameze neza ashyitse kuko urumvisha buriya mwari n'ukuntu utera inda ubitewe n'igihe wayitereyemo cyangwa se uko mwayiteranye bumeze bigakurikirana umwana umuhungu arambwira utumva mabuja njyewe nuba wayampaye
miliyoni eshanu gutya twipimishije mbona ko nta kibazo ngiye ndi muzima ndashaka kumenya ko nawe uri muzima ngiye nzakurongora neza ngutere inda rwose pe nta kibazo gihari urumva naje ndamubaza none se wigeze byibuze uteraho inda cyangwa se wigeze ubyaraho arambwira ati yego mfite umwana w'umukobwa w'imyaka itanu wiga materineri urumva nyine nahise mbimubazaho kugira ngo numve ko byibuze atari babandi batera amasohoro y'amahuri numve kuko ko byibuze ko abyara kuko nta buryo nari kumwizera hari miliyoni eshanu yego si menshi cyane ariko nayo ni menshi umuhungu yarambwiye ati mwaja njyewe mfite umwana akamukwereka wanyeretse ifoto kandi akeje byatari k'agakobwa basa noneho basiminwa basimisaya ahantu hose kakayo ariko bitari cyane nka we urumva arambwiye ati umukobwa wanjye nguyu turasa rwose byatari nta n'akantu ka nyina agira uretse wenda ko nyina ari igikara mva umuhungu arambwira ati ndi tayari arangije arambaza uti ahubwo wowe ubikeneye ryari ndamubwira uti rero haramura ibyumweru bibiri nkajya mu minsi y'uburumbuke mwiyo gusama urumva ndamubwira uti iyo minsi ninyigeramo nzahita nkubwira ndabura ibyumweru bibiri twese duhana itariki mu itariki ya cumi n'eshanu urumva icyo gihe nari kuba kabisa ni mu minsi yo gusama arangije arambaza uti aho gusa wowe kugira ngo utaza ntezenga ari uwo urabizi kubyara ndamubwira uti yego nakoze swapu ndamubwira uti nakoze swapu ndabizi ko nta kibazo oke turabyemeranya urumva ubwo umuhungu icyo gihe nta kintu nigezemo hano nta mafaranga na make nishyuye fagitire yawo ngaho gusa turitahira mva nta bindi bintu byinshi kuko nta rukundo nta bundi bushuti bwari burimo twakomeje akazi urumva dukomeza akazi tariki cumi n'eshanu zigeze umutipe we ubwo yaranyihamagariye ari mu gitondo arambwira uti mwabusha ya gahunda iracyahari ndamubwira uti irahari rwose arambwira uti ndakwinginze ntuyihindure uta amafaranga ntayabariye ndamubwira uti mva nta kibazo rwose ngiye gahunda ndayifite ubwo nahise mbwira uti noneho reka dutegereze wikendi icyo gihe nyine hari kuwa gatatu nahise mbwira uti reka dutegereze wikendi n'ubundi nzaba nyiri muri iyo minsi aba aribwo tuzabikora kuko ndashaka ko tuzabikora nta puresha ntuje meze neza ku buryo uzanterinda neza arambwira uti oke nta kibazo twahanye gahunda yo muri wikendi kuwa gatandatu tutakoze twese kuwa gatandatu sasa mu gitondo umuhungu yabyutse ampamagara yakeneye amafaranga kubi yabyutse ampamagara nka saa mbiri arambwira uti mwabujanze sangahe ndamubwira uti none hature saa mbiri gerageza byibuze saa yine ubu uhageze urumva arambwira uti nta kibazo mu uwo mwanya nahise nitunganya njya muri dushe navuze uti nubwo uyu muti yipe wenda tudakundana ariko nawe ko naza agasanga nsa neza biramutera santima ndongore neza yishimye nawe aryoherwe ikintu cyabaye nahise njya muri dushe ndoga urumva mani nikora amaze koga nitera mekapu nk'umuntu ugiye kujya ahantu nikubita mekapu umva ikuma ndayogosha rwose ndayitunganya umva nimeza neza nditegereza ndayibona ko imeze neza ubundi nikubita mekapu nikubita akadiyodora keza kadapika mu cyumba nsasa neza ibintu byose mbishyira ku murongo saa yine n'iminota icumi umuhungu yari ahageze arahazi mu rugo yari ahageze ari hanze kuri geti arampamagara arambwira ati nahageze wumva dukorera kuri gahunda haba ku kazi haba hehe twese nyine byaratwokamye naragiye muha karibu umuhungu arinjira noneho ahubwo nsigara mfite ikibazo ni ese buriya ndaza gushyukwa biraza kunzamo biragenda bite kuko mpari na zino z'ikintu cyitwa abasore pe ibyo nkubwira ni ukuri ikintu cyabaye muri ako kanya naragiye ndamufungurira muha karibu arinjira mva ntambaye neza ntambaye agakanzu kagufi byatari kandi ubundi ku kazi nta n'umwe uzi mu ntege zanjye ariko uwo munsi ntambaye akantu kagufi ndavuga uti reka ngerageze mutipe yinjiye arambwira uti wawe mwabuja urasa neza ni ubwa mbere nkubonye wambaye neza gutya ufite kuki utageze ku kazi wambaye neza gutya ndamubwira uti wapi n'ibyo mu rugo mutipe yaraje aricara ndabanza ndamwakira yaje yambaye neza nawe mva nk'umuntu ugiye mu kazi nyine hakuze akaraka ka miliyoni eshanu ntabwo nari nzi yuko atari buyemere mpande aho uri bukene ni bubi mpande uzi kugira ngo nagutere inda umujyanire DNA yararinze ko atari bubyemere ariko utarangira akabwira uti umwana navuka bizagenda gutya na gutya mva ibyo byose nta kintu yigeze ambwira twebwe icyo twakoze twakoranye amasezerano ubundi nzana sheke sinye miliyoni eshanu muri uwo mwanya turi kwiyakira mutipe arayiterura arambwira uti rwose aya ngaya umva hari ubwo ndarindira ejo ndayararana ndamubwira uti nta kibazo wowe
kuba turabikora neza indi gafata. Arambwira ati nta kibazo. Ubwo hashize akanya dukora amasezerano twandikirana ko nta izindi ntuze igihe ari ukuntera inda nyuma yo kubyara nta kindi kintu azambaza. Umwana ntagaruwe. N'uwanjye njyenyine. Umva ibyo byose twarabyanditse turabyemeranya ndasinya nawe arasinya ubundi dukora nyine nuze fotokopi y'urupapuro rujyana nanjye urundi ndarujyana. Sasa ikintu cyakurikiye ibyo byararangiye maze turarebana turavuga utoke nayo ndamubaza ni iki gikurikiyeho. Ejo arambwira ati gikurikiyeho kwinonye kwereka atambwira uti ariko banza ushyiremo akaririmbo byibuze hano hantu hari kuboha. Nahise ncuranga radiyo cyangwa uturirimbo turi aho nyine dusanzwe mutipe arambwira uti ngahaguruka nkwereke. Yari yishimye Imana kubera amafaranga. Mutipe umva yari yishimye pe n'ikimenyimenyi umva yandongoye neza rwose yandongoye neza pe yari yishimye Imana ariko umuntu ukorongora muhaye amafaranga. Umutipe yarampagurukije unanjye muri ka kamini kanjye arabanza arambyinisha ho gato arambyinisha twageze twikaraga nyine akazuke njya kumva nkumva kubise ku kibuno nkumva koze ku kibuno nyine twaragiye twese tubyishyiramo tubwira ubwonko bwacu uti ubu nona tugiye gukora urukundo. Umva umutipe nyine arakomeza arambyinisha urumva nonona nyine kare ibintu birimo romantike tubona ko biragenda neza urumva. Arangije abarangigira aranyongorera arambwira uti ahubwo se mbere yuko dukomeza ntitwabanza tukipima. Nari nanabyibagiwe ngiye icyo natekerezaga nashaka ngiye ibyo natekerezaga nashakaga kubona gusa twabikoze nyine yandangirijemo naho ngaho umutima wari uri ku mwana ibyo kwipima sinigeze nongera kubitekereza. Nahise nikanga mpita mubwira uti ahubwo se ko nta tesite hano mfite. Arambwira uti ngiye nazizanye ngiye nabyibukaga. Umutipe yari afite gahunda byataye. Umutima ndatekereza ubundi se uko namaze kukwishyura ubundi ubu dusanze indwaye wansubiza yanjye. Ubu ikintu cyabaye nyine twese tuba turekeye kubyinana ariko turabanza dusomana akantu gatoya. Twese tubanza turasomana turyanaho iminwa nk'iminota ibiri turekurana turavuga uti reka tubanze tubikore. Gusa nabonaga yifitiye icyizere kuko nanjye nari mbizwa ndi muzima nabonaga nyine ibyaga byakunda turasanga twese turi bazima. Twaripimye dukomeza kwiyongera akantu kari kari aho ngaho iminota itarenze icumi igisubizo kiba cyagaragaye dusanga ndi muzima nawe ni muzima. Mva twese tujugunye imyanda hirya ubundi umutipe araza ahita yongera arampagurutsa arangije arambwira uti ahubwo se ntabwo twakigira mu cyumba. Ndamubwira uti niho heza n'ubundi umuntu araba yisanzuye. Mva yarambwiye tukiri hehe ndamurangiye atambwiye uti jya mu mugongo ngo utware nguhetse. Nari nzi ko uriya muhungu atanshobora yankubise umugongo arankatana ageza mu cyumba akira ku buriri. Umva amaze kunshyira ku buriri arambwira uti rero reka mbanze nkuremo imyenda ndumve ino shati iri kunjena ipantaro iri kunjena we ubwe arabyikorera yikuramo imyenda rwose nta bya bindi byo kuvuga ngo sheri ngo ntumuriremo. Umva twitana agasheri muri ako kanya ego ko twitana agasheri narambwiye tumva nkubwire jenifu ndakwinginze mbere yuko tubikora undongore neza ufite umutima ukunze nanjye rwose ndumva ndi tayari. Urumva mutipe yarabanje kuguramo nyine ishati asigarana isengeri akuramo n'ipantaro asigarana boxa mbona yatangiye no kubishaka ariko bitari cyane. Mutipe yaraje umwana arabanza nyine anjya hejuru ariko nambaye nawe yambaye anjya hejuru aratangira arambwira ati mabuja ariko njyewe mama uri na mwiza ndakubwira ati mabuja ibyo binyitumva bijyanye hirya nyita sheri. Arambwira ati sheri njyewe rero mbona n'ubundi uri na mwiza noneho nabonye intege zawe numva zirantunguye ubwo ndi hejuru nyine nanjye ryamye ngaramye. Umutipe uko bivuga atangira ku nyine numva igitsina cye gitangiye no kujya cyahagarara wakundi nyine wumva ko gitangiye gukomera. Umutipe yagiye yashyukwa neza urumva amaze gushyukwa ubwo nanjye muri ako kanya numvaga ntangiye kubishaka kandi uko umutipe yanganirizaga mva niko yabaga arimo no kunsoma dusomana mbese wabonaga yuko bimurimo pe kubera amafaranga wabonaga ko bimurimo rwose. Umva wuzuye uyu mutipe yankoreye jefu yarantunguye. Umva yaransishije arambwira uti mva nkubwire mamuja iyi nda igomba gufata
uyu mwana akazavukana ibyishimo nk'ibyo ngiye kumuguterana. Umva umutipe yagize atya nkuriramo ikariso ubwo yinkuriramo afata kuguru kumwe akoraga hirya ukundi hirya akubitamo icyo biturimo azi gukomba isahani gute. Umva arayikomba akayikomba akayikomba yagize agahita ashaka kwinjiza mu rurimi. Yego umwana w'umuhungu yankuriye ibintu byiza bya tari ubundi nanjye ndagenda ndasara ndabishaka koko kubera yuko n'ubusanzwe nyine namugiriraga irari ntabwo kwanshyira kwisha byagoranye rwose wapi byari byoroshye cyane. Umutipe yaragiye arancyukwisha umva maze kuba tayari umwana w'umuhungu yaraje njya hejuru arabanza nyine tubanzira ya pasiteri yo kujya hejuru araza njya hejuru umva arandongura nyine arandongura pe umva njya hejuru noneho kubera yuko twari twipimye tutakiri gutekereza ibintu ngo byo kwanduzanya n'ibiki umva twakoze ibintu nta kintu twitayeho narayikubaga umva kuzi ibintu byabaye ya nanjye narayimukoreye nanjye naramusishije kubera yuko nyine we nibyo yabanje amaze kubinkorera atangiye kunza hejuru mpita mubwira uti nanjye reka mbigukorere kubera ko icyo gihe yari acyambaye boxer umva y'umweru n'isengeri y'umweru nyine nawe yari yaje yabyambariye nk'umuntu uje mu kazi naregutse mukoreramo boxer gusa ntabwo afite nyine igitsina kinini cyane tu kiraringaniye nyine ni hagati na hagati ariko azi kugikoresha umva azi kugikoresha kandi niba ari uko twanarongoranye ntanabiherutse njye numvaga bikora neza n'ukuri numvaga bikora neza byatari ubwo icyakurikiyeho nanjye nawe ubwo ufite reka umwishyure ndamubwira uti nawe garama nanjye nkunda kuyonka ari uko umuhungu aryamye yaragiye agarama ku buriri ndaza mujya hejuru umva ndayonka ndayonka pe ubwo ngewe mu bintu rurenda ruri kurereta nashize ndayonka ndayonka hashize akanya nibwo umutipe yambwiye uti noneho reka tubikore ndumva ndi tayari ndamubwira uti nanjye ndi tayari twahereye kuri rya positeri yo kujya hejuru nyine y'umugore naragaramye ubundi ndashwandarika umutipe arangije nza hejuru arambwira utari ko mawuja umuntu yagombaga kunyita mawuja kandi nabimubujije ariko ngo tutagiye no kure tutagiye no kubeshya ngo ni ukuri ngo uri umugore mwiza pe wongeye gusinzira impamvu wahisemo kutazashaka umugabo uti kuko ufite igitsina cyiza bya hatari uti rero ngo dukumva ko ari wowe turi kumwe umva umuhungu yagiye hejuru umva arangije nkorera icyo bita udutendo yandongoye neza pe yandongoye neza kandi naragenda ryoherwa ubundi nduru nyiha umunwa ndasakuza ubundi arambwira uti mpano w'imabuja uti n'ubwa mbere mpuye n'umugore usakuza cyane narasakuje ariko byombi kuko numvaga mbirimo n'umutima wanjye wose n'urukundo rwinshi umva narambwira uti nujya kurangiza umbwire ubundi dushimangire ku buryo hatagira n'akaducika kagatakara nari mfite umururumba w'umwana umva umuhungu yarambwiye uti ngiye kubanza nkurongore mushimishe ndarangiza ari uko warangije aramufata amubwira uti nta kibazo ngo umuhungu yagiye hejuru arabanza arankoma kuko yahumye n'iminota 15 ndi hejuru arangije arambwiye uti ndumva gushya noneho amaboko asa nk'arushye unamumpaka inyuma yarangizaga kuvuga n'abaje guhindukira umwana yifatira bene gushya ku mabuno kugira ngo yishyiremo mani naragenda aryoherwa ndaryoherwa cya gitsina nitaga gitoya ruva ahubwo ni kinini cyane uzi kuko inyuma mani nimba ari uko wenda kuko inyuma n'ubundi igitsina kigera kure umuhungu yarankomye ndavuga uti cyo rwose yarankomye sasa reka ntihashira akanya ambwire ngo ukuntu byagenze yakubise akinyuma noneho akuramo ashaka kunyaza ariko k'inyuma hari utuntu tunzi nyandahombere tumamubwire niba ushaka ibyo bintu uko biza reka ngarame kubera yuko gutyo ntabwo byaza arambwira uti umva mbikunda kubi naragenda agarama umwana w'umuhungu yagukubitiye icyo bita amazi araza nyine wumve ngo nayo naryohewe ku rwego utabasha kubyumva twarongoranye nk'isaha n'iminota 30 kuko hari playlist yari irimo kandi igira amasaha abiri ndebye igihe twabirangirije twararongoranye ndaruha nananirwa ngeze aho noneho ubwo yari kumena amazi nyine icyo gihe yarabanje amena amazi duhindura amaposteri tugira gute tubikora duhagaze naryohewe ndi kumusoma mwumva ibaze ko nabaga nyicayeho nahaguruka nyihagurutseho ngiye nko kumena iposteri nkahita mbanza nkayitamira wumve nyine umururumba nari mfite w'imibonano twakoze ibintu biryoshye Jeff yankoreye ibintu byiza numva ndamukunze ubwo twarabikoze
hano nyuma amazi akomeza kuza kubera kuryoherwa arambwira ati garama nyakubite bwa kabiri ingana makaya kubita rero mani yaje ari menshi nahise ndangiza ntazi naho bivuye kimara kurangiza yahise ambwira ati okay noneho nanjye ngiye kurangiza ndamubwira ati mara urubanza ubyitondere ubishyireho umutima mani mutipe yarakomye arakomara kumbuza iyo agiye kurangiza arabukubita yumvira mu nda yarakubise agize arambwira uti sheri ziraje mani naramufashe mufata rero ari gushya ku mabuno ndatsindagira nawe arashimangira zijyamo zijyamo tuba turetse umva zijyamo hashize akanya maze kurangiza yamvuyeho duhita tujya muri dushe turoga turangije koga umva arambwira uti ntawe nshanizere ko mu byumweru bibiri uzaba ufite igisubizo cyiza ndamubwira uti ndabyizeye kubera yuko ndi mu minsi yo gusama kandi nta kibazo mfite ku bijyanye nyine n'uburumbuka ibiki byose nta kibazo mfite umva umwana w'umuhungu ikintu cyabaye twaraniyongeje umva ni ukuri twararuhutse nyine tuvuye koga twararuhutse twongeye kwicura umwana w'umuhungu arongera aranyongera umva noneho tugiye kuba ari kwishimisha mbese uwo munsi ubundi twarishimishije yamaze umushyo ko ibintu bigenda neza tugiye gutaha ndamubwira uti rero ibingibi tubisize hano ku kazi ntabiriyo ntuzigere ukora ikosa uzi ngo sinzaguhana gukubera ko ngo hari icyo twagiranye gutya na gutya arambwira uti ndabizi akazi ni akazi umwana w'umuhungu arataha miliyoni zazikenyereyeho yishimye abyina bya hatari ubwo ikintu cyakurikiyeho nyine muri ako kanya nanjye nasigaye nishimye ndi gusenga mvuga uti mana mfasha iyi nda ifate urumva nishimye bya hatari sha icyumweru cya mbere kirashira icya kabiri kirashira ariko nkumva nta mpinduka mfite ariko nanga kwica intege bitewe n'uko njya numva nyine ngo ari n'abasama ugasanga arinze abyara nta n'ikintu kimwe yigeze yumva gitandukanye icyumweru cya gatatu cyituyemo ntaragira iseseme ntaragira isereri ntararuka ndavuga uti ibintu ubundi byarakoze ndagiye muri hari mu gitondo icyo gihe ngiye kujya mu kazi ndavuga uti reka mbanze ngiye gupima narabyutse njya muri farumasi duturanye nanjye ntuye ku muhanda mva ibintu byose biba biri hafi narabyutse njya kuri farumasi nzana tesite iri ipima inda ndaza ndapima mbona ntabwo ntwite ndavuga uti karabaye nzana indi ndapima nsanga ntabwo ntwite birancanga ndavuga uriya muhungu yaba yarambeshye akanyereka nk'ifoto ya mushiki we akambeshya ko ariyo mwana we atabyara yaba ari njye ufite ikibazo byaranze pe icyumweru cya gatatu kiragera neza wambwira jeff uti umva twara naratsinzwe nyine igitego cyaraswase ntabwo byabaye umuhungu uzi joseph ntiyankoreye wavuze ko yanyihindutse akambwira uti mabuja nta kundi nyine njyewe akazi kanjye naragakoze ubwo ntukenera ko twongera uzongeraho umva yanze ko twongera kubikora ntamuhaye amafaranga arambwira ati ngiye akazi kanjye kwari ukubikora rimwe ayo masezerano yo kongera kugerageza ngo inda ntiyafashe ibyo ntabwo biri mu masezerano ntabwo twabyanditse ntitwigeze tunabivugaho ahubwo wowe ufite ikihe kibazo umva mwana we byaranshanze umuhungu wawe ngombwa ko nongera miliyoni ebyiri umva turongera turabikora nanone dukora amatora abiri kandi mu minsi yo gusa wavuze yuko nanone byanze ni ukuri ko imana nanone byaranze noneho ndi kwibaza ubuse mfite ikihe kibazo wowe gusobanukira ibintu ni njye ufite ikibazo buriya ni umuhungu bimeze bite se nakongera nkamuha andi mafaranga koko ngo antere inda nawe mbarongere inama ubu nakongera nkamuha andi mafaranga ngo twongere tugerageze ntiwakumva ukuntu ushaka umwana nyine ntabwo wabyumva ariko twarapimye ibindi dusanga rwose wapi na n'ubu ntabwo yinjiye kandi twabikoraga ndi mu minsi yo gusama umuhungu akambwira uti ngiye narangije amasohoro menshi warabibonye turangije no kubikora uko yanganaga ahubwo ikibazo ni wowe umva mbese byanshanze pe ntarongere inama ubu se wowe uriya muhungu nawe nabonye akunda amafaranga niba ari uko azi uko wenda muyobora ubanza azi ko ndi umukire cyane uzi umuntu ubanza ko twongera kurongoranira ku buntu akambwira turongeraho amafaranga akazi kanjye karangiye mbarongere inama rero bino bintu bikora bite kare wowe usobanukiwe ibintu bya biyoloji biba byagenze bite koko